aya rero na magambo y'ubuhanga yakoreshejwe n'uyu mugabo Franklin Benjamin. Nakubwira ko ntekereza ko aya magambo wenda yatangiye kuyakoresha mu gihe cy'imyaka ye 12 kuko nibwo yatangiye gukoresha amagambo akomeye, kandi binagaragara ko yari umwanditsi ukomeye nubwo mu myaka yarafite imyaka mitoya iri hasi, ariko yarafite ubwenge budasanzwe. Aha ubu twavuga ko hari nko mu 1770 mu 1718 kuko Franklin yavutse nyine nkuko nabibabwiye mu 1776 atangira gukora akazi mu afite imyaka 12 ubwo hari mu 1718. Ijambo rya mbere Franklin yavuze yaravuze ati iminsi y'ibyishimo kubabeshyi n'indyarya iba mikeya cyane, uburakari ni igihano twishyiraho ubwacu kubw'ikosa riba ryakozwe n'abandi. Ikintu cyose cyatangiriye ku burakari gisozwa n'ikimwaro. Ukuri kubabaza buri gihe kuba kwiza kuruta ikinyoma gihishwe. Ntugatera amabuye mu rugo rw'abaturanyi mu gihe nawe ufite amadirishya y'ibirahure. Ibihe bigoye bizahora byerekana inshuti nyazo. Nushaka gupima uburebure bw'amazi, ntuzigere upimisha ibirenge byawe. Abantu benshi bapfa bagize imyaka 25 ntibashyingurwe kugeza bujuje imyaka 75. Hano ku isi hari inshuti eshatu zindahemuka: umugore ushaje, imbwa ishaje, n'amafaranga udafite icyo yateganyiriza. Witondere ibikeya utakaza kuko ibitonyanga bitoya byarohamisha ubwato. Ibya nyabyo ukenera mu buzima siko bizakorohera kubibona. Umuntu w'umunyabwenge ntiyigera ashyogoranya n'umupfapfa cyangwa injiji. Abantu bavuga cyane basakuza imbere y'umuntu ku muntu udashobora kuvuga cyane cyangwa gusakuza imbere yabo. Isura nziza nta kivuze mu gihe umutima ari mubi. Nta rugendo rujya rworoha, ahubwo turakomeza. Uzabona urufunguzo rwo gutsinda cyangwa uzabona intsinzi mbere y'uko isaha yo gutabarwa igera. Iyo unyereye n'ikirenge wabasha kwigarura, ariko biragoye ko wigarura ku ijambo wamaze kuvuga. Umutima w'umupfapfa uba mu kanwa ke, ariko umunwa w'umunyabwenge uba mu mutima we. Icyizere gifungura amahirwe yose mu buzima. Jya ukunda abanzi bawe kuko bakubwira amakosa yawe. Niba bigushimishije nta wundi wagombye kubikoraho ubugororangingo. Igihe ntigihindura abantu, igihe kigaragaza isura nyayo y'abantu. Igihe ntago gihindura abantu, igihe ntago kijya gihindura umuntu, ahubwo igihe gishobora kukugaragariza isura nyayo y'umuntu wibeshyagaho cyangwa washidikanyagaho. Aho kuvuma umwijima ujya ucana urumuri. Ngira ngo bamwe murabizi ko hari n'igihe umwijima ushobora kuguhindukira urumuri. Hakaba hari mu mwijima ariko ukumva ari wo wifuza, ukabona nibwo uri kubona neza cyangwa nibwo ibyo washakaga gukora uri bubikore. Umuntu wese ni imbata y'ingeso ze. Abantu benshi bagusingiza cyangwa bagushimira mu maso yawe uhari kugira ngo barusheho kukugira igikoresho. Niba utabonye uburyo bwo gukomeza kwinjiza mu gihe uryamye, noneho ugomba gukora kugeza upfuye. Ntuzigera ubona ubuzima bwiza, ahubwo ni wowe uzabugira bwiza. Mu gihe uzaba uhangayitse cyane nibwo uzarushaho kwangiza ubuzima bwawe. Nta bubiko buhagije ufite kubiguhangayikisha n'ibyo wizera. Ugomba guhitamo kimwe kigufitiye umumaro. Nubwo waba umaze igihe kinini mu rugendo warayobye inzira, ntibyabuza ko wakomeza kwizengurukaho. Ni byiza kuba umutware wo guceceka cyangwa gutuza kwawe kuruta kuba umucakara w'amagambo yawe. Mu buzima
hari ibintu bitatu bitajya bigaruka: amagambo yavuzwe, igihe cyahise, n'icyizere cyatakaye. Iyo umuntu yagutakarije icyizere, buriya nakubwira ngo biragoye yuko yongera kukugira icyizere nk'icyo yaragufitiye. Ntago ari ibintu bipfa koroha ku muntu wisanzuragaho ejo ukamukorera amakosa runaka ari we muntu yari yizeye. Nubwo yakubwira ngo ndakubabariye, nubwo umuntu yakubwira ngo ndakubabariye cyangeze gute, ariko iyo icyizere cyatakaye ntago kijya kigaruka. Uzunamire urukundo n'icyubahiro, ariko ntuzuname usaba urukundo n'icyubahiro. Inyoni zavukiye mu cyari zitekereza ko kuguruka ari icyorezo. Reka mbibutse ko aya ari amagambo yaremwe cyangwa yabayeho kubw'umugabo Benjamin Franklin. Natangiye nkubwira ibigwi bye, natangiye nkubwira uwo ari we, natangiye nanone mu byo nagiye nkubwira ngo umugabo watangiye akazi afite gusa imyaka 12 akora mu icapiro, agacapa amagazeti ndetse akanayatangaza, we n'umuvandimwe we James. Iyo nta mwanzi muri kumwe, abanzi bo hanze ntibabasha kukugirira nabi. Njya mbyumva ibyo n'abanyarwanda bajya bavuga ngo umwanzi ngo umwanzi ngo umwanzi wo mu rugo rwawe ngo umwanzi, ibintu nk'ibyo ngibyo simbi. Ngo ububabare bugutera imbaraga, ubwoba bugutera ubutwari, kubabazwa umutima bituma uba umunyabwenge. Umuntu nakubabaza, umuntu nakubwira amagambo mabi, umuntu nakubwira amagambo y'urucantege, bizakongerera imbaraga. Nubigira mu bwoba kandi uzamenye ko ubwo bwoba ari bwo buzagutera ubutwari. Kubabazwa umutima rero ugashavura ukabaho ufite umutima wabaye, byagombye kukugira umunyabwenge. Ariko iyo wabaye umutima reaction cyangwa ugasubiza byihuse, ukajya kurwana, ukajya mu ntonganya, ukajya mu nzoga, ukajya kwidroga, kwiyangiriza ubuzima, ubwo se niho wakura ubwenge? Uyu mugabo yaragize ati: ububabare bugutera imbaraga, ubwoba bugutera ubutwari, kubabazwa umutima bituma uba umunyabwenge. Ayo ni amagambo yakozwe cyangwa yaremwe, yashyizwe ahagaragara bwa mbere n'umugabo w'umuhanga cyane Benjamin Franklin. Ngo ntuzigere usuzugura igishoro ushora muri wowe ubwawe. Igishoro wewe wishora mu bwawe, ntuzigere na rimwe ugisuzugura cyangwa wisuzugura. Ntugaterwe isoni no gutsindwa kwawe, ahubwo uzabyigiremo hanyuma utangire bundi bushyashya. Abantu benshi hari igihe batangira ibintu bikanga, ugakora ibintu bikanga, ugakora bikanga, ugakora ugatsindwa, ibizamu ugatsindwa, ibintu byose ukabona ntago biri guhura. Ariko uyu mugabo yaratubwiye ngo ntugaterwe isoni no gutsindwa kwawe, ahubwo uzabyigiremo hanyuma utangire bundi bushya. Igihe cyahise ntijya kigaruka. Iri ni ijambo dukunze gukoresha, abantu benshi bakunze gukoresha ngo igihe cyahise ntikigaruka ni iki. Abantu mwakoreshaga iri jambo mutazi aho ryaturutse, noneho mujye murikoresha muzi ko ari ijambo ryakozwe n'umugabo w'umunyabwenge Benjamin Franklin, umugabo wakoze ibikorwa by'indashyikirwa agatuma Amerika iba iyo iriyo uyu munsi, amahanga yose, isi yose ikaba itangarira cyangwa ikaba irangamiye United States. Ni ukuvuga ngo ibi ni ibyuya cyangwa n'imbaraga n'ubwenge byaturutse ku mugabo witwa Franklin. Franklin, ngenda nkwibutsa, batubwiye ko cyangwa twabonye ko yari umugabo ukomoka kuri papa we ukora amabuji ndetse n'amasabune.
mama we akaba ari Abia Forja nkuko nabibabwiye akaba rero yarafite na papa we witwa Josiah Franklin akagira abavandimwe mwabonye nkwatangiye amufasha witwa James Franklin reka rero nkubwire ngo mu magambo uyu mugabo yakomeje gukoresha yaravuze ati igihe giteye ubwoba iteka kibanziriza intangiriro buri gihe utaratangira ibintu nibwo wumva ufite ubwoba cyane cyane abantu batangira business mbere yo gutangira business wumva ufite ubwoba wumva uzahomba amafaranga ya banki se amafaranga runaka se nzayakurahe bizagenda gute ariko uyu mugabo arakubwira ngo igihe giteye ubwoba iteka kibanziriza intangiriro kandi mu byukuri urebye ibintu yatangiye nibyo yagiye akora nibyo yagiye asohoza ntago nabura gushyira vi cyangwa gushyiraho guha gaciro aya magambo kuko yabivuze yarabigerageje yabivuze yarabibonye byaramukundiye ngo ubuzima ni imyiteguro y'ejo hazaza kandi imyiteguro myiza y'igihe kizaza n'ukubaho nkaho nta hazaza abatsinda ntabwo ari abantu batigera bananirwa ahubwo ni abantu batigera bacika intege abatsinzi mu buzima ntabwo ari abantu badafite umubiri nk'uwawe badakora ngo bananirwe cyangwa batagira gute ngo abatsinda ntabwo ari abantu batigera bananirwa umuntu wese yananirwa ahubwo abatsinda n'abantu batigera bacika intege n'abantu bakomeza n'abantu bongeramo imbaraga n'abantu bongera bagatangira n'abantu byanga bakongera bagatangira n'abantu batava ku bintu ntukige uko wabyitwaramo ahubwo uzige uko wasubiza igihe bibaye ngira ngo iri jambo rirakomeye buri gihe ntukajye utekereza ngo ese ibintu bibaye gutya ngo nabyitwaramo gute hoya ahubwo uzige ngo iki kibaye jyewe nasubiza gute ibi bibaye ni gute natwe twasubiza ibi bimbayeho ni gute ngiye nasubiza mbere yuko ushakisha ibyiza biturutse ku bandi uzabanze wishakishemo ibyiza biguturutseho cyangwa uzabanze wishakishemo ibyiza biguturukamo ntukagire icyo uvuga mu gihe ntacyo kigiye kongera mu gutuza usanganywe nimba wari witurije ukaba umeze neza ukaba umutuzo ukaba umeze neza ntukavuga amagambo menshi ntukagira ibindi bintu wongeraho uvuga nimba ntacyo bigiye kongera ku mutuzo wawe warusanganywe ni ijambo rikomeye ubuzima bwuzuye ibibazo kandi ibibazo ntabwo bihoraho ariko ubuzima buzahoraho rero iga guhangana n'ibibazo wifitiye icyizere kandi wishimire ubuzima bwawe abantu ntibagirira umuntu ishyari ariko bagirira ishyari intsinzi umunezero n'amahoro mu buzima bwe ibyo ni byo abantu bagirira ishyari abantu bazagirira ishyari intsinzi yawe abantu bazagirira ishyari umunezero n'amahoro byawe ibyo ni byo abantu bazagirira ishyari ayo ni amagambo yavuzwe n'uyu mugabo w'umuhanga w'igihangange natangiye mbabwira witwa Benjamin Franklin umugabo waremye cyangwa umugabo wafonze umugabo watumye United States ibaho ikabimeze uko tuyibona uyu munsi America ikabimeze uko tuyibona uyu munsi izo ni imbaraga zakoreshejwe ndetse n'ubwenge n'ubuhanga bya Franklin niwe waremye aya magambo ndi kuvuga kurema nimvuga kurema wumva umuntu watumye aya magambo abaho aya magambo kaba ujye yumva handi hantu bayakoresha kutazi ngo yaturutse he ntagara y'abantu babari n'amagambo ya Franklin n'amagambo y'umuhanga n'amagambo y'umunyabwenge n'amagambo yakoreshejwe n'umuntu twabonye ko atarafite imyizerere nk'iyo 90% hano mu Rwanda abakristo bafite barakubwira ngo yari umudeist abantu b'amasura meza bari ahantu ahariho hose
ariko abantu bafite umutima mwiza biragoye kubabona muri iyi minsi. Abantu bafite amasura meza bari finyore basa neza beza. Franklin arakubwira ngo bari ahantu hose. Reka nkwibutse ko aya ari amagambo Franklin yavugaga mu gihe cy'igihumbi 1700 na ariko akakubwira ngo abantu b'umutima mwiza muri iyi minsi, ubwo ni muri iyo minsi. Wumve nimba mu 1700 hagati wenda 1718 n'igihumbi 1789 ko yapfuye mu 1790, wibaze nimba Franklin umuntu w'umuhanga twabonye kuri uru rwego yarakoreshaga iri jambo ngo abantu b'umutima mwiza muri iyi minsi biragoye kubabona. Ubwo ntubyumve ko ari muri iyi minsi mu 2024, mu 1700 na byari bigoye kubona abantu b'umutima mwiza. So ibaze nimba mu 1700 na byari bigoye kubona umuntu w'umutima mwiza, ahubwo akubwira ngo abantu b'amasura meza bari everywhere. Abantu b'amasura meza bari ahantu hariho hose, ariko abantu bafite umutima mwiza bari ahantu hakeye. Aya magambo ntago nayateguye kugira ngo nyababwire gusa, kugira ngo nyabasomere cyangwa kugira ngo tuyavuge gutyo, ahubwo ndagira ngo aya magambo tuyigireho, tuyafatiremo icyitegererezo. Ni amagambo yakozwe kera, ni amagambo twagiye tugenderamo kenshi tutazi n'uwo yakoze, ariko n'abatangiriye ibigwi by'uwo yakoze mbabwira uwo ari we, kugira ngo ninza kugera muri aya magambo aze kutwubaka, aze kudufasha, tuze kuyatekerezaho, aze gutuma twitekereza. So rero tekereza wowe uriwe, ndakwifuriza ko waba umuntu w'umutima mwiza aho kuba umuntu gusa w'isura nziza. Nuba umutware w'ibitekerezo byawe, nibwo uzabasha kugenzura ubuzima bwawe. Abantu benshi muri iyi minsi kugenzura ibitekerezo byabo byarabananiye, gutegeka ibitekerezo byabo biragoye, byarabandi. Agakomeza ati, mu gihe cy'umwijima umucyo wo urakomeza. Hano hatu nutahumva iyo jambo nimba utaryumvishe twazariganiraho ubutaha cyangwa kanyohereza message kuri iyo telefone ukambwira ngo iri jambo ko ntaryumvishije tukariganiraho. Ngo mu gihe cy'umwijima umucyo urakomeza. Ntuzigere utegereza ubuzima bugenda bwihuta kuruta uko ubitekereza. Umutekano udafite umudendezo ntaho utaniye na gereza. Ibyago bikomeye mu buzima ni uko dusaza vuba kandi tukamenya ubwenge dukererewe. Gusaza birihuta. Imyaka ushobora kugira imyaka 60 cyangwa 80, no reka mvuge nka 60, 65, 70, ukabona washaje. Ariko iyo usubiye inyuma usanga waratangiye gutekereza iby'ubuzima no kubaka ubuzima ari uko wujuje imyaka 35 cyangwa 40, ugasanga ibyo waruhiye ushakisha mu iyo myaka ubibonye ugize imyaka 60 washaje. Diabete zaje, za hypertension y'ibintu byakaze, mwijima, mpyiko n'ibindi hafi aho ngaho utagishoboye no kurya amafaranga kuko wayabonye ushaje. Ubuzima burihuta ngo ariko tukamenya ubwenge dukererewe. Aya ni amagambo yakoreshejwe n'uyu mugabo w'umuhanga Benjamin Franklin ngo ntabwo nigeze ntsindwa ikizamini,
Iryo ni ijambo rya Franklin ngo ahubwo nabonye inzira zirenga ijana zo kuba nabikora nabi. Iminota yatujyanye nakubwiye ngo amagambo ugenda udasobanukirwa cyangwa utumva, kuko njye nafashe umwanya wo kuyasobanukirwa no kwiga no kuyumva, wanyohereza message ukansobanuza mu buryo burambuye. Ngo ntabwo nigeze ntsindwa ikizamini, ahubwo nabonye inzira zirenga ijana zo kubikora nabi. Ufata mu buryo bumwe ubikora nabi, abandi bagira ngo watsinzwe ikizamini, ariko wari ufite inzira zirenga ijana n'ubundi zo gutanga ibisubizo bipfuye. Wowe ushobora kuba wakererwa cyangwa ugatinda, ariko igihe ntikijya gikererwa. Hejuru twabonye ko ngo igihe cyahise ntikijya kigaruka. Ntushobora kugera ku biri imbere yawe mu gihe utararekura ibikuri inyuma. Ibi ngira ngo muri kubyumva. Iyo wize kubaho ntawe wishingikirijeho, ushobora kuba warokora byinshi. Ariko iyo ubayeho nyine kubera papa abayeho, ukabaho kubera ko mama afite amafaranga, ukabaho kubera ko mama ari umuntu ukomeye, ukabaho kubera ko papa akomeye, nta kintu warokora. Nawe iyo utewe n'iyo byanze ntago nyine wigarura. Ariko iyo wize kubaho ntawe wishingikirijeho, ushobora kuba warokora byinshi. Impinduka ntoya gusa ishobora gukora itandukaniro rinini. Igihe cyose uzumva ubwoba burushaho kukwegera, uzahita utangiza intambara, uburimbure, urwane n'ubwoba. Nzumva umutima wawe ufite ubwoba, ukumva ntuzi ukuri bubigenze, ukumva ntuzi ukuri buvuge, ukumva ntuzi icyo ugiye gukora, uzahite witangiza intambara ubwawe, urwane n'ubwoba bwawe, uburimbure. Ibikorwa by'umugabo byakagombye kuba bihuza n'amagambo ye, cyangwa byagombye kuba bihuza n'amagambo avuga. Utavuga ijambo ngo mukanya urihindure, utavuga ijambo ngo mukanya wigarure ibintu bivemo. Rimwe na rimwe wagombye kuva ahantu cyangwa ku bintu runaka ukagenda, ndetse n'abantu runaka ukabareka bakagenda, n'umubano wawe nabo ukarangira. Hari igihe twizirika ku bantu bikanga, tukizirika ku bantu, ukizirika ku bantu, ariko umuntu ni umuntu nyine, bikanga. Ntugatinye impinduka, kuko mu buryo bumwe cyangwa ubundi zigomba kubaho. Ibintu nubona biri byagucanze, ibintu byagoranye, insengero zafunzwe, n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye, wibitindaho kubera ko ibyo bigomba kubaho. Nta kintu wowe wabikoraho kugira ngo bitabaho. Ntugatinye impinduka, kuko zigomba kubaho. Reka kubwira abantu ibirenze ibyo bakeneye kumenya. Ayo ni amagambo y'umuhanga Benjamin Franklin, umugabo twabonye ko ariwe watumye Amerika imeruka imeze uyu munsi, United States ikabiri uko iri uyu munsi. Ibikesha Franklin, Benjamin Franklin, umugabo watangiye ubuzima bwe bw'akazi gatangira gukora no kwinjiza amafaranga afite imyaka 12. Nakubwiye ngo utekereze umwana wawe w'umukobwa cyangwa w'umuhungu w'imyaka 12, ubu ahagaze he, ari ku kihe kigero, wamukoresha iki, wamutuma he, yakumarira iki mu bijyanye n'akazi rusange cyangwa
yajya mu kazi akinjiza amafaranga. Uyu mugabo Franklin yari umugabo udasanzwe, yakuriye mu buzima bukomeye ariko akora ibikorwa by'indashyikirwa bikomeye. Iga kwishimira kuba wabaho wenyine, kuko nta muntu uzahoraho iteka. Ishime wowe waba uri wenyine, ishime rejoying, umve kumeze neza, kuko nta muntu uzahora iteka. Hari igihe wakwiringira kwishimana na runaka ariko ejo ntazaba kiriho, agasezera kuri izi. Iga rero wowe kwishimira ukumeze, kandi wige no kuba wakwishima uri na wenyine, kuko ngo nta muntu uzahora witeka. Ni amagambo ya Franklin. Ikintu cyose kigusaba gukoresha ubwenge bwinshi bisoza kiyoboye ubuzima bwawe. Iyo ibintu bigusabye kubishyiraho ubwenge bwinshi, stress zikakwica bikagucanga ukapanika ukagira gute, icyo kintu gishobora kurangiza ubuzima bwawe, kikabuyobora, kikakuyobora mu rupfu, kikakuyobora ahantu heza cyangwa habi, byose birashoboka. Rero nukora ibintu ibyo bishyiraho ubwenge bwawe, ariko apana kwirundumuriramo ijana ku ijana, kuko hari igihe wakora byatuma ubuzima bwawe bujya mu kaga kubera ko ikintu runaka cyagutwaye imbaraga nyinshi ukagishyiraho ubwenge bwawe bwose, kandi kitari na ngombwa. Birashoboka ko ikintu cyagutwara ubwenge bwinshi kitari ngombwa. Gukura ni ukwiga kwitandukanya n'abantu n'ibibazo bibangamira amahoro y'umutima wawe. Kwiyubaha, indangagaciro, imico no kwihesha agaciro, uko niko gukura. Nimba utabashije kwihesha agaciro, ukaba nta ndangagaciro ufite zikuranga, indangagaciro zawe ugusinda n'ubusinzi n'akabari, izo se ni indangagaciro? Ubwo se nawe wabwira abantu ngo warakuze, umusaza umupapa yubashye, mu gusoza usanga ibintu bitatu gusa ari byo bifite akamaro: uburyo wagiye ugira mu rukundo rwinshi, uko wabayeho ubuzima bwiza witonda kandi wicisha bugufi, n'uburyo wagiye ureka cyangwa urekura ibintu bitagufitiye umumaro bikakuvira mu buzima. Iyo utongana cyangwa ugaterana amagambo n'umuswa cyangwa umupfapfa, muba muri abaswa babiri. Byerekana ko hari abaswa babiri cyangwa byerekana abapfapfa babiri. Umuntu naza akubwira ibintu bidafatika ukumva ntibimeshe, ntibifite umumaro, witongana nawe, witerana amagambo nawe, kuko ibyo ari kuvuga nyine ni iby'ubupfapfa, ni iby'ubuswa. Nujya kumwigana, nujya gusakuza nawe, nujya guterana amagambo nawe, ibyo biraza kwerekana ko hari abaswa. Buri gihe uzabe ukunda umutima w'umuntu aho gukunda isura ye. Ndakwibutsa ko aya magambo Benjamin Franklin yayakoresheje hagati y'igihumbi 1718 n'igihumbi 1790 mbere yuko ava mu mubiri cyangwa ahagarika ibikorwa bye bya buri munsi kuri iyi si. Yatangiye afite imyaka 12 ubwo yatangiye gukora ibikorwa byagiriye igihugu akamaro. Ibikubabaza mu buzima nibyo ukuramo amasomo y'ejo hazaza. Umugabo w'umunyabwenge hari ibintu bitatu by'ibanga yagombye guhisha umuryango we: intege nke, umubabaro we cyangwa agahinda ke, n'urukundo rwinshi cyangwa amarangamutima ye. Si ngombwa ko umuryango wawe, umugore n'abana, si ngombwa ko bamenya amarangamutima yawe yose, ntago ari ngombwa. Si ngombwa ko bamenya intege nke zawe, kabone n'ubwo waba uzifite, si ngombwa, kuko uri umugabo nyine, uri umutwe w'urugo.
ntuzancire urubanza mu gihe nawe utari intungane ijana ku ijana. Reka mvuge wenda ko waba intungane wenda 99% ku ijana, ariko ibyo ntibyanashoboka. Reka mvuge ko waba intungane 1%, wenda iryo 1% wari inkandagiza ukavuga ko ntari intungane. Ariko mu gihe nawe utari intungane 100%, ntuzigere ucira umuntu urubanza. Kwihorera kwiza ni ukudakora ibyo umwanzi wawe yagukoreye, ni ukudakora ibyo umwanzi yakoze, ni ukudakora ibyo ukurwanya yakoze. Amagambo twaganiraga na amagambo yavuzwe n'umuhanga Benjamin Franklin. Reka ngushimire wowe wabashije kubana nanjye, wowe wabashije kunkurikira. Jyewe nitwa John Peter bisanzwe nyine. Reka nkubwire rero ngo aya magambo yakubera akabando, yagufasha mu rugendo, yagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi, yagufasha kwihangana habaye hari bikugerageza, yakuyobora, yagufasha gutera intambwe uva ku yindi. Nimba hari n'ibyari bigucanze, byari bikuyobeye, wabyumvishije uyasubiremo, uyumve neza, ugende uyaha agaciro ijambo ku rindi. Ndahamya yuko aya magambo yahindura ubuzima bwawe. Reka nkubwire ngo ikirenze ibyo byose, ikiruta ibindi, umenye ko mu ijuru hari Imana, kandi ntuzigere ushidikanya ko kubaho kwawe kwari mu bushake bw'Imana, kwari umugambi w'Imana. Muri isi turimo hari ibibazo bigoranye, hari ibintu bikomeye, hari biri gushakinga abagenzi, hari ibintu biri gutera ubwoba, ariko wikomeze kandi ukomere. Imana iri kumwe nawe, iri mu ruhande rwawe. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo Uwiteka ari mu ruhande rwacu, umubisha wacu nawe. Ntuzigere rero ugira ikintu kigutera ubwoba. Uriho kubw'umugambi w'Imana, uriho kubw'ubushake bw'Imana, uriho kubera ko hari impamvu. Kuko nubitekereza neza, urasanga hari benshi bavuye umubiri, hari benshi bapfuye, ariko wowe uracyahari, warasigaye, n'ubu ngubu urahari. Komera rero, ariko uharanire kubaho ufite ubuzima ufite intego, ubuzima butari ubusinzi, ubuzima butari ubusambanyi, ubuzima butari gucirana imanza, ubuzima butari gushoza intambara, ubuzima bufite intego. Nimba uri umugabo, uharanire kuba umugabo nyamugabo. Nimba uri umugore, uharanire kuba umugore nyamugore. Nimba uri umukobwa, w'umukobwa uhesha agaciro. Nibwo uzagirira umumaro igihugu, ukagirira n'umumaro umuryango ukomokamo, ukigirira n'umumaro nawe ubwawe.